ariko nta nibyo kwihangana avuze ko tutagomba kwigira abahatari. hari mucuranzi sinzi niba sente uyimerita neza, yitunganye neza. Amen. Ninjiye hano ndimo numva itangazo Pastor Mutabazi yavugaga, niyo mpamvu mpagurutse hakiri muri mu gutanga petrole niko bavuze. Ariko hari uburyo umutima wambwiye, kandi njya numva icyo kintu umutima ujya umbasha cyane kukigeraho. Naje gusanga aba bana ejo bundi bagiye gutangira ishuri, umutima umbwira kugura amakayi, kubera ko Amen. iyi migoroba ejo n'ejo bundi sinzaboneka, ngize ngo mfatirane. Ubwo wenda madamu tuzavugana, abantu bagiye gutangira amakaye nzohereza 100,000 byura. Amen. Amen. Ubwo nundi wese watekereje nkuko ubu nibwo butumwa busigaye. Nta ibindi twarabyumvise, byahishuwe turabifite, umuzuko turawuzi, ariko abantu bahura n'ibibazo ntabwo bari kumo kubyumva. Jire Pastor Jirimani muhumugisha tuziranye kera i Nyanza, ari umusore muto, aza kuntaramira mugenzi we watashye witwa Samuel. Ariko Jire kuba gikomeye, Imana ihabwa icyubahiro. Amen. Pastor yari twarimo tuvugana ibiterane twakoranye za Rusizi na buriya. Hari ikintu Benjamin yakoze bushize mbere yuko atarana Benjamin kumuvuga ni birebire, ariko kandi ubuzima bwe buraryoshye, kuko yari umuntu woroheje ku bantu bose, abamuzi n'abatamuzi. Nukuvuga ngo Benjamin muhura yabaga yasetse, nta kintu muravugana. Yego. Cyo nacyo ntimuzakibagirwe, kuko abantu benshi mujya guhura bakarakara mutaravugana. Ariko Benjamin sinzi cyamusetsaga, ariko nanjye ngo sinzi ndanakizi, n'umwuka wera wari waramurenze. Yego. Ejo bundi batubwira ko arangije, nge nahise nibuka se Mzero ramuswa mu bitaramo. Izo mbaraga zimukiye muri Benjamin, umutima urambwira ngo zigiye kwimukira no mu bantu, kandi ni uruhererekane. Hallelujah. Amen. Twite ibyiringiro byo kujya mu ijuru, nta bigeragezo nta n'imibabaro, iteka tuzaba nayo hamwe twese, aza tujyana muri Yerusalemu. Nifuza cyane kuzaba mu ijuru, nifuza cyane kuzaba mu ijuru, nzahorayo ndeba umwami iteka ryose. Nifuza cyane kuzaba mu ijuru, nifuza cyane kuzaba mu ijuru, nifuza cyane kuzaba mu ijuru, nzahorayo ndeba umwami iteka ryose. Nifuza cyane kuzaba mu ijuru, muri uwo murwa umutima uzaruhuka, ubukene n'imibabaro bishize, ntabwo n'ibyago bizongera kubayo, kuko nzaba maze kugera mu ijuru. Hallelujah! Hallelujah! Amen. Amen. Umutima uzaruhuka.
muri uwo murwa umutima uzaruhuka. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tuziyegerezwa. Yo, tuziyegerezwa. Tuziyegerezwa ijuru kwa Data. Tuziyegerezwa. Tuziyegerezwa. Tuziyegerezwa ijuru kwa Data. Amina. Amen. Hano ga itara ryantunganye inyuma hari yasimanye niba bari kuririmba niba babiretse simbizi. Amen. Amen. Jire avuze ibintu umuntu ufite umwuka w'Imana amusabe kumusobanurira. Amen. Tworohe. Amen. Simisi mbwira abantu koroha. Ego. Abantu sinzi impamvu turi mu kuremera. Kandi Bibiliya yaravuze ngo washyira umunzani hano ngo agashyiraho umuntu ngo n'umwuka. Ngo umwuka niwo wagira ibiro. Umwuka warusha umuntu. Turemereye mu biki. Umuntu ubyuka mu gitondo ariko se turaremera mukanya ubu twese hano turaza koroha. Tugiye chini ya urinzi y'ibitotsi ntumenya aho waraye. Umugabo witwa Gafurama ni uje uvuga ijambo rikomeye akavuga ngo umuntu abyutse mu gitondo ngo yaraye ari dogiteri bugaca mu gitondo yabaye marine yarega hehe. Tworohe. Amina. Amen. Reka nanjye nturitse ikintu kimwe nka Jire ibintu by'amadini mworohe rwose. Kuga bamwe ntibaba baririmba ngo pasiteri wazayo nararirimbye. Nushaka kubireke mu ijuru tuzaririmbana. Keretse utazajyayo. Jewe nzajyayo neza n'umutima mwiza. Kandi umu ADPR urahagana ushaka worohe ntiwondusha kuba ADPR. Hibyo ukunda banapimya amaraso no kurusha. Benjamin nicyo kintu agende mukuriye ingofero. Amen. Papa ugiye vuba tudataramanye. Ejo bundi twari dufite ikiriyo hano kwa Eliya. Benjamin yantelefonaga mu gitondo. Murakora kuwa gatatu twe dukore kuwa kane. Murakora kuwa kane dukore kuwa gatanu. Agiye nta dodani y'idini afite. Ahantu borohe. Ibi ni ibintu abadepere muri aha mumenye ko nagiye muri mission nagiye kuvuga ubutumwa. Abantu bakijijwe mutari kuzageraho n'ibihumbi. Rero ntimukajye muremererwa n'utuntu. Ubwo noneho ndanabyishe nyine ubwo ndabihuye. Nuwari wikomeje ubwo ara Tabu zangu zikisha nitamona Bwana wangu akinikaribisha kule karibu upumzike. Tabu zangu zikisha nitamona Bwana wangu. Nipo mahali pako, hapo ndipo makao yako, hapo ndipo nyumbani kwako, karibu upumzike. Naona mbingu zimefunguka na Yesu mkono wa kuume akinitazama kwa upole, kwa macho yenye huruma. Naona mbingu zimefunguka na Yesu mkono wa kuume akinitazama kwa upole, kwa macho yenye huruma. Hapo ndipo mahali pako, hapo ndipo makao yako, hapo ndipo nyumbani kwako, karibu upumzike. Natazama vidonda vyako, natazama makovu yako niliyoumizwa duniani na watu wa ulimwengu. Tatazama vidonda vyangu, tatazama
wa duniani na watu wa ulimwengu. Tachukua kitambaa, atanifuta machozi, akisema pole pole. Yesu tanikumbatia. Tachukua kitambaa, atanifuta machozi, akisema